Не простят нам! Twebwe nk'Abanyaceceniya murabizi ibyo duharanira. Turashaka kurwanya izo nkozi z'ibibi zo mu burengerazuba bw'isi zatumye ibintu bitagenda neza mu myaka myinshi yatambutse. Turashaka kumvira amategeko y'umuyobozi mukuru wacu. Turashaka gukora ibitarigeze bikorwa ku kibuga cy'imirwano cya Ukraine. Ndababwira ko twebwe nk'Abanyaceceniya twumva by'ukuri guhana inkozi z'ibibi zo mu burengerazuba bw'isi icyo bivuze. Nibura ibikorwa byacu tumaze gukora muri kubona uko biri kugenda neza, bamaze guhahamuka. Uwo niwo murongo nshaka ngo dukomeze kandi tuzawugeraho. Abanyaceceniya twumva by'ukuri Uburusiya nyakuri n'umutegetsi wacu Vladimir Vladimirovich Putin. Ndababwira ngo ibikorwa byacu bizakomeza mpaka. Mugomba kwataka ibirindiro by'umwanzi mukabisenya atiriwe atekereza cyangwa se ngo amenye ibimubayeho. Umuvuduko wacu niwo utuma bahahamuka, ndetse n'amaboko bashaka kwinjiza kuri ubu butaka bwa Ukraine agasubizwayo. Nzi neza ko mu bitekerezo byabo bamaze kwibaza ibyo turi byo. Ibyo bikorwa byacu by'indashyikirwa nibyo nshaka ngo dukomeze. Mwabonye imirongo yacu na tactique z'imirwanire yacu uko zihagaze neza. Nibura turi kubinjirana n'aho badakeka. Bazi neza ko dufite amaboko, ariko ntabwo bazi imizi y'ikibazo turi gushaka gukemura. Turashaka ngo duhane abo Banyamerika, Abongereza, Abafaransa ndetse n'Abadage, abo bose bagerageza kohereza inkunga z'intwaro, ndetse intwaro zigamije kwataka Uburusiya bwacu. Ndababwira ngo twebwe nk'Abanyacecenia twemeye gutanga umusada ku Burusiya bwacu, kandi tuzi neza ko ibyo bari kubona ari bike nk'ibyo dutegereje kubakorera mu minsi iri imbere. Reka mbabwire, Kiev twamaze kuyijagajaga. Buretse Kiev kandi, ibiri kubera Kherson twagizemo uruhare rutaziguye, murabizi byose. Twebwe nk'Abanyaceceniya dufite icy'ingenzi tugomba gushyira imbere, n'Imana yacu. Ariko abo bose bashaka kwigira ibimana mu isi ngo bategekeshe inkoni y'icyuma, kuri twe ntibishoboka. Ndababwira ibi kubera ko abigize nka rusake ifite ubugambanyi, iyo tugomba kwizimya. Ndababwira ibi kandi kubera ko twebwe twemeye gushyira hamwe kugira ngo tubarwanye. Kharkiv, Lviv, aho hose hariyo abagambanyi bagamije kwataka Uburusiya. Barashaka gukora ibitarigeze bikorwa bohereza ibimodoka by'intambara, ariko mwamaze kumva amakuru meza ava Kremlin ko hari ubushake ndetse n'ubushobozi bwo gukoresha ikoranabuhanga mu kubasenya. Ndababwira ngo amayeri yacu murayazi, uko turwana murabizi. Ibyo nibyo mugomba gushyira imbere. Ibikorwa by'Abanyaceceniya bigomba kuba imbere, ubutwari bwacu no gushyira Imana yacu imbere. Ibyo nibyo mbabwiye ngo mushyire imbere. Mugomba kwambuka ku bwinshi umugezi wa Dnipro, kuko tubashaka ku bwinshi muri Kiev rwagati. Uriya mujyi ukenewemo abantu nkatwe, ukeneye kugenzurwa natwe. Ntabwo dukeneye ibikoresho by'abanyamahanga bikururira akaga akarere kacu. Ibi ndabivuga kubera ko kuva imyaka myinshi twagiye tubana n'abagambanyi, ariko Zelenski n'abakoresha be bose bagomba kumenya ko bagomba kutwitondera. Ntawe twigeze tubangamira mu myaka myinshi, ariko kubera kurenga umurongo utukura, ibyo nibyo mbabwira abarwanyi beza ko mugomba guhagarara imbere kandi mukabikomeza. Ibikorwa byacu ntawe byahutaje, ariko kubera kugerageza kudukururira umuriro ku butaka bwacu, mureke tutange isomo kandi amateka azahore yibuka ko turi Abanyaceceniya baharanira impinduramatwara z'ukuri muri iyi si turimo. Bo barashaka kugira ngo badushyire hasi, ariko ibyo bamaze kubona mu mezi 11 arenga, bamaze gusobanukirwa n'ibyo turi byo dufatanyije n'abasirikare ba leta y'Uburusiya. Twebwe turi indwanyi zumva uburibwe n'ububabare kandi zigakomeza ku cyo zatangije. Twemeye gutanga umusada kandi tuzawukomeza. Dukeneye intsinzi y'Uburusiya, dukeneye ibyishimo by'Abarusiya, by'Abanyaceceniya, by'abantu bose mu isi. Bumva ko bashyizwe hasi n'uburengerazuba bw'isi. Nzi neza ko isi turi inyuma, ariko kubera ko iyi si irimo abagambanyi benshi, mu Banyafurika batweretse ko turi kumwe hano ku butaka bwa Ukraine, ariko bafite ikibazo kimwe gusa, uko bakikiza nabo ubwo bukoroni bashyizweho. Twebwe dufite ijambo ryo gukurikiza, ni ijambo rya Perezida Vladimir Vladimirovich Putin, ni uko tugomba guharanira ukuri aho abarengana bari, by'umwihariko byaba akarusho akaba ari inyungu zacu nk'abantu baharanira amahoro mu karere kacu. Nzi neza ko ibi mvuga, barwanyi beza, mu byumva. Abanyaceceniya ntitujya dutsindwa, buretse Imana yonyine yadukuyeho ikiganza, kandi mu gihe tukiri kumwe n'Imana yacu bizaduha gutsinda. Umwanzi muri kubona uburyo ari gutakaza. Ziriya ni imbaraga kuri twe, ni igihombo kuri we. Ibyo ndashaka ko byiyongera bikagera ku rwego umwanzi abura n'ibitekerezo bimubwira kwirwanaho na busa. Indege za leta ziri gutanga umusada ukomeye, namwe ku butaka mukoresha ibishoboka byose. Batayo irwanaho rukomeye ibe tayari mu bikorwa by'ijoro, kuko ubutasi bugaragaza ko hari HIMARS nyinshi zigamije kurasa mu bice turimo. Ibyo byose bigomba kandi kugendana n'uburinzi bukumira izo misile z'Abanyamerika. Ubu butaka bugomba gusobanukirwa n'ingufu zacu twishyize hamwe nk'abaharanira ukuri n'impinduramatwara y'ikiragano gishya turimo. Ndababwira ko intwaro zigezweho ari iz'ikoranabuhanga, ntabwo intwaro zigezweho ari iza propagande mu itangazamakuru ry'Abanyamerika. Abo bose barimo kwa Amerika bari gusobanukirwa n'ingufu zacu. Mwabonye ko guverinoma yasohoye itangazo rigaragaza ko intsinzi iri vuba, bigendanye n'umuvuduko umwanzi ari gutakarizaho bitewe n'ubushobozi dufite ku mirongo y'imbere ku rugamba. Tugomba gukomeza, kandi nzi ko intsinzi tuzayigeraho bidatinze. Ndababwira ko twebwe ibikorwa byacu mu gitondo, ku manywa na nijoro bigomba kuguma ku muvuduko biriho. Intego nziza tuzayigeraho mu gihe tutazasubira inyuma mu gutekereza ko twahomba. Umwanzi yagerageje gukora iby'ingenzi kuri we, ariko twebwe tugomba gukora ibiduhesha intsinzi vuba bidatinze. Ubushobozi bw'umwanzi buraza gukendera bitewe n'uko ari gukusanya ubushobozi budafite ingufu imbere y'ubwo dufite hano gusa, kandi ububiko bwacu buracyuzuye. Mwumvise amagambo ya Nyakubahwa Perezida, ibyo yavuze. Tuzaharanira ukuri ndetse n'impinduramatwara muri aka karere ko gushaka ubwisanzure butarimo abo mu burengerazuba bw'isi. Abanyamerika bagume mu bice byabo, natwe tugume mu bice byacu. Turi Abanyaceceniya bakunda igihugu cyacu, turi Abanyaceceniya bakunda Uburusiya ndetse banga inkozi z'ibibi zo mu burengerazuba bw'isi.